Inkongi itewe n'umuriro n'amashanyarazi akoze siriko. Twari twicaye turimo tuganira tugiye kubona tubona umuriro uragurumanye tugerageza guyora imicanga tugira ngo tunagemo twitabara biranga biragumya birashya bigeze aho twirwanaho dusohora ibintu tunaga hanze. Urabona mfite umwanya wo kuvuga ko nago nzije yatangiriye ndaje nyinguye hano mageze nyinguye umuriro tunanga hanze harimo umuriro mwinshi cyane ndakinguye n'inje ufite agafunguzo ka hano nyinguye nsanga harimo umuriro mwinshi cyane buruko mbigenza nanjye nyine ndigendera tu ni biki byari birimo hari ama PC y'imodoka. Inkongi bivugwa ko yatangiye agana saa 7:40 z'amanywa kuri uyu wa kabiri yibasira amwe mu mazu yacururizwagamo ibyuma by'imodoka ibizwi nka pièce de rechange mu ndimi z'amahanga aho imiryango ibiri yari irimo aya ma pièce yose yahigakongoka. Bamwe mu baturage babonye iby'iyi nkongi bashimira polisi ngo kubera ko yatabaye bwangu bigatuma indi miryango yacururizwagamo andi ma pièce itibasirwa. Byatangiye narinde kurya muri restaurant bahita bamamagara barambwira ati abantu mukora harimo gushya niko kuza dusanga njye nasanze hafashwe ntabwo yatangiye Imana nasanzwe hafashwe hano ruguru gutya barimo gusambura amabati nyine kugira ngo babone uko bazimye basora na pièce za hano ruguru ahahiye cyane hano muri stock niho hahiye cyane nasanze umuriro uri kwaka cyane byahatari byahiye ni nk'ibiki hagiye hashya ibintu birimo ibintu by'iplastike kuko ari stock ya pièce abarimo ibintu by'ibividanje ibintu nyine by'GPS bikunda gusa cyane bifatwa n'umuriro na PS n'amahitajeri bino bibaho by'amahitajeri nibyo bikongeza umuriro cyane. Iyi nkongi itwite nk'ibintu bifite agaciro k'amafaranga angahe? Njyewe ntabwo nabimenya kere kubajije nka nyir'ubwite kuko bigera mu mamiliyoni ararenga itabari igihe kuko iyo itinda nk'iminota nk'icumi naho hose hari gufatwa hose pe hari gufatwa itinda nk'iminota nk'icumi kuko umuriro wari wabaye mwinshi cyane nta kintu cyo mindana ushobora kubona n'abawuzimya nabo batangiye kwirukanka abari bari gufasha nyine kukuwuhashya nabo bari batangiye kwirukanka. Iyi nkongi itewe n'umuriro n'amashanyarazi akoze siriko. Twari twicaye turimo tuganira tugiye kubona tubona umuriro uragurumanye tugerageza guyora imicanga tugira ngo tunagemo twitabara biranga biragumya birashya bigeze aho twirwanaho dusohora ibintu tunaga hanze acururizwamo ibintu by'imodoka. Iyi nkongi yangije nk'ibintu bingana iki bifite agaciro k'amafaranga? Ni miliyoni nyinshi ntago sinzi agaciro kazo ariko ni nyinshi kuko hari harimo ibintu byinshi cyane. Uyu mugabo ndamuzi ariko nzi Maminesi cyangwa Papinesi ariko izina rye ntago ndizi niko tumwite. Hari ubwishingizi bw'inkongi aba bacuruza piyesi bafite ku buryo ubwishingizi asiranse ari kizamumarira cyangwa ararira mu myotsi? Wamubaza ntago mbizi wamwegera mukavugana. Polisi turayishimira kuko ikoze ubutabazi inzu zose zari zitangiye kugurumana zose zari zitangiye gufatwa kuko umuryango umwe wafashwe uhereza undi n'undi waherezaga undi iyo idakora ubutabazi byose biba bigurumanye. Gusa aba baturage bavuga ko bahakuye isomo rikomeye cyane ngo dore ko ikijyanye n'ubwishingizi bw'inkongi nta n'umwe ubufite. Use hari ubwishingizi bw'inkongi mwari mufite bari bafite cyangwa se namwe ubwanyu mucuruza muba mufite ubwishingizi ku buryo atari buriri mu myotsi byibura hari icyo asiranse izamumarira? Ibyo byo ntabwo ndabimenya neza akenshi ubwishingizi nka ba nyiramazu nibo baba babizi abishyuza njye ntabwo nabimenya neza ibyo ngibyo by'ubwishingizi. Iyi nkongi gusa igiriye somo urya mu buzima bitashoboka mbonye ko ntakitashoboka kandi n'Imana ikora imirimo kuba nka hano ruguru hahiye nino nzu bifatanye ikaba itahiye yo inyeretse ko Imana nyine bifite amaboko ni ryo somo nsigiye. Mwarimu ufite mwebwe mufite ubwishingizi bw'inkongi ku buryo ibyago bitera bitateguje se? Njye hano ntabwo ariho nkurangiye nkora hano hirya ahandi ubwishingizi bwo ntabwo njye ntabwo ni ugushaka ibintu bya siranse rwose ni ukubyinjiramo.
ikibazo cy'inkongi z'umuriro zikunze kwibasira ibice bitandukanye zikangiza ibitari bike ntagarwa bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru mu gihe abayobozi mu nzego zitandukanye ndetse n'ibigo bitanga ubwishingizi bidahwema kwegera ndetse no gushishikariza abashoramari gushaka ubwishingizi mu bikorwa barimo gukora nka kimwe mu bizabafasha kutagwa mu gihombo nyamara uko bwije n'uko bukeye ugasanga abagize ikibazo cyo kwibasirwa n'inkongi bose bahuriza kukuba nta bwishingizi bari bagura cyangwa se bari bashaka ukibaza igihe imyumvire nk'iyi izahindukira bikakuyobera mu gihe kitarenze ukwezi kumwe mu mujyi wa Kigali imodoka eshatu zarahiye zirakongoka bikurikirwa n'iri duka ryacuruzaga pièce de rechange ryo mu Gatsata mu karere ka Gasabo naryo rihiye bagasigara baririra mu myotsi kugeza kuri ubu ingano z'ibyakongowe n'iyi nkongi ntago iramenyekana kubera yuko bakirimo kureba ibyaba byangiritse ndetse n'ibyaba bibashije kuramurwa BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.